Namuha umunwa wa Nobilis, uri kumva? Ubu se ni Nobilis iracana ikiwingo? Ahubwo nibamene vuba vuba. Mwebwe mushaka kunywa ibibica. Kini ibyuma twarabiciye, ariko naje kuvumbura ko bakiri kubinywa. Ngo baracyagira iki? Ibyuma bari kubinywa. Toka shitani mu izina rya Yesu. Hari abakiri kubinywa. Uriya gihe ikintu namaze kubona cyo, abantu b'iki gihe ntabwo bagikunda ubuzima bwabo, kuko kiningi ubaye uri umuntu ukunda ubuzima bwawe, ukaba ukunda bya nyabyo, ntabyo kubeshya, kini ntabwo umuntu yakubwira ko ikintu cyakwica ngo ukomeze ukinywe. Nose Kavu, ibyo bintu bihagazeho? Ese kiningira uko ubizi nakubeshya? Njyewe mu kanya niboneye umuntu ari kunywa kiwingo yasinze kandi afite n'indi yuzuye. Ariko uzi ko nta soni ugira, Kavu? Wemeye uramureka arakijyana. Ako kini, urumva ayo makosa nayakora? Nizere ko wahise ukimwaka ukakimenagura. Ah, nyine nta kimwatse tu. Mbwira ko wakimenye, utambwira ko hari ahantu wagisize. Urashaka kujya kukinywa se? Njyewe ibyo bisigamwaka kandi kavunda gukemanga, kuko ndi kureba muri iryo jisho ryawe nkabona utari gusa nk'uwanyweye igikoma cyangwa amazi. None se uri gukeka ko naba nabinyweye? Gukeka gusa se hubwo? Kandi icyo nakubwira cyo, niba uri kubifata ukabinywa, Kavu, ukanywa ibi byuma, uzi inshingano ufite nawe, hari itegeko ryaguhana. Ibi byuma barabiciye, nta muntu wemerewe kubinywa. Itegeko riravuga ati niba ubifite mu rugo agomba kubimena, kuko ameze nk'ubitse uburozi mu nzu. Ariko se ubundi ni uburozi gute? Ngo ni uburozi gute? Kavu, nawe w'umuyobozi, ibi byuma si uburozi nka bya bindi bya Nyabingi, ahubwo ibi byuma ni uburozi ku muntu yabinyweye. Ya, ndabizi, kandi gahunda n'ubundi ni ukubica bikavaho. None se kare kose? Erega jye Kavumbi, hari igitekerezo nari mfite. Buriya nkatwe nk'abayobozi twafashe umwanzuro hakiri kare, ubundi ibi byuma twakabiciye nko mu mezi nk'ane ari imbere. Never. Tugatanga itangazo ubu ngubu bakaba babinywa, n'inganda zarahagaze nyine, noneho bamara kumara amasitoke yabyo bigahita bicika nyine. Ariko Kavu, uzi ko uri igicucu? Ubu nabonaga uri umuyobozi nkagira ngo uzi ubwenge, naho uri idebe gutya. Ubu ngubu nk'abantu baramutse bari kurya ibiryo ukavumbura ko harimo uburozi, wabanza ukareka bakabimara cyangwa wahita ubibaka? Nahita mbibaka. Ibyo byuma rero ni uko byagenze, twavumbuye ko biri gutera abantu indwara, tuta tubica. Nta no guteguza kweri, byibuze bashyiraho nk'amezi ane tubanze tubinywe tubihage, ntabyo kwisha. Ariko Kavu, uri umuyobozi cyangwa ntabwo uri umuyobozi? Njyewe Rutambi Kavumbi ndi umuyobozi. Inshingano z'umuyobozi urazizi? Ubwo se urumva ntaziyobegwa? Ni izihe? Yes, gitifu w'akagari zose ntabwo arazinyigisha, kuko agiye banoheje ubundi mu isibo. Menya neza rero inshingano z'umuyobozi. Inshingano z'umuyobozi ni ukurinda abaturage. None wowe nakumviriye no kwirindira ubuzima bwawe byakunaniye. Ubuyobozi baguhaye wabutsitayeho cyangwa wari wabuharaniye? Eh, jye Kavumbi nawe nabuharaniye, ariko waba uri umunyarondo w'umwuga uri umuswa. Ikibazo si ubuswa, ndashaka kumenya ikintu kimwe: inshingano zawe urazizi? Njye Rutambi Kavumbi, ku bijyanye n'inshingano ndi full tank, kandi gahunda nasezeranye imbere y'abantu ni ukubarindira umutekano mu ijoro baryamye, n'ikindi kibi cyose cyashaka kubagira nabi. Njye ndi umusipisi. Gahunda rero ni uguca ibyuma muri uyu mudugudu n'ibicupa byabyo, simbishaka muri uyu mudugudu. Ariko se ubundi kini, wowe uri umuyobozi? Inde? Njyewe n'ikimenyimenyi, musaza wa mama yabaye umukuru w'umudugudu imyaka 3. Muyomba wawe? Eh, uncle wanjye yayoboye imyaka 3 kandi abaturage bamukunda. None se wowe kuri ubu uyoboye iki? Yandi umukoranabushake, volontaire kiningiri, kuko njyewe sinakemera kwicara nzi ko hanze hari ibintu biri kwica abantu. Reba umwanya uhagaze hano rero, byitwa ngo uri umuvolonteri. Ubu niba ari akabari ni kaba kakinguye kacuruza nk'ibyuma nka 900 kanakinze. Nabanzaga kukuneka, nawe nagukekaga. Ufite ijisho riri gusa umutuku, wagira ngo wavangaga icyuma na inaji. Wese wabimenye ute? Eh, birakubiye mwana. Volonte koko? Twabinywaga kera tutaramenya ko bitera indwara. Ok, tube tunyuramo turebe ko ntabwo twafata. Ariko Kazungu, mu ijoro twakunywereye bya fimbo sha, twabinyweye kabisa. Uzi ko twabinyweraga hariya mu rugo, kamaze kungeramo nshaka gufata moto ngo nahe, abo twari kumwe bahise bumigwa. Ahubwo banza zikina kurimo, ninjye wakuryamishije wavamvaye, none murabimbwira. Eh, harya Kazu nawe wari uhari? Ariko Rudakubana, ntukikore ibyo ngibyo. Na 7000 wangujije kugira ngo utugurire, none ngo ntabwo wari uzi ko mari. Ubwo se muragira ngo menye ko wari watabagaye cyane? Sha, ni ukuri nari natabagaye pe. Ahubwo se ayo mafaranga kuko wayangurije? Rudakuba, ibyo ni ibiki uri kuvuga? Ubu ngubu utangiye kuntera inkuru, nari nje kukwishyuza, none utangiye kwigiza nkana. Ariko bya bintu nubwo birirwa bavuga ngo ni uburozi tukabipinga, ariko ku izina ry'Imana ni uburozi pe. 40,000 nagabanye mu kibina, naraye mbimaze ndanaguza. Ya. Wabimaze da. Gafigi wamuhaye 9000 ngo arye akantu. Hari n'undi mukobwa wahobeye mu inoti nka zingahe, ahubwo watinze no kuyamara ukuntu wayatangaga. Oya, nubwo nayatanze, ariko ntumbwire ngo nkufitiye ideni. Wowe ugenda ubaze barman ngo ikarito twanyweye bwa nyuma ninde yayiguze. Washatse kuyikopesha, akubwira ko bari bubare uyu munsi. Uritonganya, urivovota ngo aragusuzuguye. Umubwira nyine ukuntu wihaye utari imbwa atemerewe kugusuzugura. Ukoze mu mufuka uyabuze, uhita uyanyaka. Namwe mubonye nzizanye murazinywa? Tutanywa, twazinyoye da. Mwakoze cyane. Ubwo wenda uragira ikintu mbaza. Ngo iki? Wenda ubwo uragira ikintu mbaza. Urebe Saruva, Faustin na Damuru, nibo mwazisangiye. Ibyo nge nimuze kubinzanaho. Nari nizihiwe, narangiye, nta kantu nanyweyeho. Ibyo rwose mubindinde, ndakwiyamye. Ariko Rudakuba, urajya kunyohereza muri ba Damuru. Ubu Damuru urabona yaguha iki? Faustin uriya urabona yansubiza iki? Saruva uko umuzi ari kuri zeru, uriya yama iki? No kugira ngo tunywane ni umuhindo wawe w'amafaranga, ko iyo mwabonye ubufaranga muba mwasaze. Wajyaga guhamagara isoko n'amaduka, uzi ko ushaka kunyanganya amafaranga yanjye. Ntitwanywaga twenyine, twanywa kamwe bikarangira. None watse amakarito, kwishyura bibaye ingorane. Ariko Kazu, namwe mwari mukiri bazima, mwakoze amakosa. Buriya iyo mwinginga tukikopesha kuri barman, twari kumwambura, nta hantu na hamwe yari buzaturege. None dore mwakoze amakosa, twishyura amafaranga. Ariko utishyura amafaranga, ubwiraririzi n'ubwiyemezi wari ufite byari bukunde? Njye Rudakubona narihaye ngo dufite amafaranga, icyo tudafite ni amahoro. Ngo ntuzansuzuguure, sindi gafifi. Ukareba kari kubivuga ukakabura, nako ubwako nikihagazeho kari kugwa. Uragenda unkoreshereza amafaranga, none utangiye kunzengereza. Ariko Rudakuba, izina ry'Imana urayanyishyura, kuko abagabo barahari. Unyaka amafaranga yanjye bose babirebaga. Wenda mbe nayaguhaye hari abagore n'abakecuru. None abo niba bari bahari biragenda bite? Uramereza amafaranga yanjye. Mama, si ubwo wavuga ko wayanije ngiye kugura amazi ya jibu, wavuga ko wayanije ngiye guhaha ibiryo byo kurya. Ubu wajya imbere ya gitifu ukamubwira ngo natije umuntu amafaranga tugiye kugura ipaki y'ibyuma, aranyambura. Sinajya kwa gitifu, ariko nawe wamenya ko wamemukiye. Ariko Rudakuba, niba nayagutije kuriya, ukeka ko mu bindi bibazo nabwo utazanyenera? Ikintu gihari, njye ubwanjye sinayakwishyura twayasangiye twese, ahubwo tugiye kureba ba Damuru bayatwishyura. Inkuru yaba iyo. Tujyane tunywa kano gace nari mfitemo. Bagiye. We, muhagarara aho sha. Kavuna muhumura wa no birisi uri kumva. Ubu se nino birisi iracana ikiwingo? Ariko ubu wowe uzi ibyuma, ubu ntabwo uri kumva ko ari no birisi wagira ngo yanaraye. Ariko aka gafuke ni neza pe. Kavu, wibagiwe inshingano zawe. Sorry, mbare kabiri gatatu, ibyo byuma muri kunywa wabishyize hasi. Inde se uri kunywa ibyuma? Umva we, ntutwite injiji. None se mwabitubonanye? Ziba, urusha umuyobozi ubwenge. Urumva ukuntu gishatse kumvugiramo? Mufite ibyuma cyangwa ntabyo mufite? Ashwi, ntabyo dufite. Ariko mugani, kiningi kari guhumura nka birisi ikonje pe. Uruzuba twirukase rwose, byaba byiza umuntu akimenye kigahita gikama. Nari ngize ngo ugiye kuzana ibyo kukinywa. Ubundi se ntiyakinywa? Ziba, kabiri kangahe ubona umuyobozi ari kunywa icyuma? Hanyuma se ababinywaga batarabica ubu ntibakibinywa? Ariko iki kigabo kiri kuvuga nk'icyasinze. Wanyana y'imbwa we, ibyuma ufite wabizana. Ese kiningi, wabaretse tukumvikana nimba babifite? Twumvikana iki? None se ubu twabura ibyo dupanga? Dupanga? Ahubwo nibamene vuba vuba. Mwebwe mushaka kunywa ibibica, Kavu? Ariko ntabyo ndi kubona. Sinabikubwiye se? Ubundi si byiza gusa ku muntu nta kintu wamubonanye. Ariko njye nabihumurirwaga. We Kazu, we Rudakuba. Man, cya cyuma twaraje, muza tujye kukinywa. Abayobozi. Ntabwo muducika. Bari abazimu cyangwa bari bahari? Nanjye sinzi. Ngizi zanjye, gira tuziture.